Ndagusuhuje nshuti muvandimwe, reka dushime Imana cyane kubw'iki gitondo. Izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Dukomeje kwiga igitabo inama ku mirire n'ibyo kurya, turi ku cyigisho cya 10. Uyu ni umunsi wa 3 tugitangiye, kitubwira ngo kwigomwa kurya. Uyu munsi reka tuvuge ku ngingo imwe ngufi iri kuri page 194 ivuga ngo igihe ubutabazi budasanzwe buvuye ku Mana bwabaga bukenewe. Igihe ubutabazi budasanzwe buvuye ku Mana bwabaga bukenewe, ni ku kagingo ka 302 n'aka 303. Tujyane rero. Ukwigomwa kurya no gusenga ni ngombwa ku bintu runaka. Mu kiganza cy'Imana biba ari uburyo butuma ihumanura umutima kandi bigakomeza imbaraga zo kwakira zo mu ntekerezo. Duhabwa ibisubizo by'amasengesho yacu bitewe n'uko ducisha bugufi imitima yacu imbere y'Imana. Ni gahunda y'Imana ko abafite inshingano ziremereye bakwiriye guhura akenshi kugira ngo bajye inama kandi basengane umwete kugira ngo bahabwe ubwenge butangwa nayo gusa. Igihe muteraniye hamwe, mujye mubwira Imana ibibazo byanyu, ntimukavuge menshi. Igihe kinini cy'ingenzi gishira abantu bari mu biganiro bitazana umucyo uwo ari wo wose. Abavandimwe nibahurire hamwe, bigomwe kurya kandi basenge, basaba guhabwa ubwenge Imana yasezeranye gutangana ubuntu. Igihe cyose bibaye ngombwa ko umurimo w'ukuri utezwa imbere hamwe n'icyubahiro cy'Imana, kandi hakabaho no kurwanywa, mbega ukuntu abaharanira ukuri bagomba kujya ku rugamba bafite ubwenge kandi bicisha bugufi. Bakwiriye gushakana umutima wose, bicuza ibyaha, bityo bagasengana umwete, kandi akenshi bakajya biyiriza ubusa mu bihe runaka, bagasaba Imana kubafasha, maze ikareka ukuri kwayo gukiza kugatsinda, maze ikinyoma kikagaragara uko cyakabaye, n'abakiranirwa bagatsindwa uruheno. Rero muvandimwe, uri kubona ko n'abakora inshingano ziremereye muri uyu murimo, ndetse aho bigaragara ko hakenewe ubutabazi budasanzwe, Imana iba yiteguye kugira icyo ikora, ariko irasaba buri wese, niba hari ikintu kidasanzwe, niba hakenewe ubutabazi bwihutirwa, ntihabeho gusenga kandi habeho kwiyiriza ubusa, habeho kwigomwa kurya, kuko nibwo intekerezo zihuguka. Reka rero muri iyi sabato Imana ibaho umugisha wo gushyikirana nayo, ndetse no kumva ijwi ryayo rivugana n'imitima yacu, mu izina rya Yesu, amen.